Muraho mwese uwo bashaka gukurikirana video zanjye nitwa Mapendo Rosa nkuko bisanzwe channel yanjye ni La Host Care nkaba ngushishikariza ko wakora kuri subscribe ugakora like ugakora share ugakora comment byashimisha cyane mbere na mbere reka maze nshima Imana Imana ishobora byose uhoraho Imana ishobora byose Imana y'ukuri Imana ifite imbaraga Imana yo gahora ku ngoma Imana iduha ubuzima amanywa n'ijoro Imana yaremye umuntu mu ishusho ryayo ikarema ibiti bizadutunga Imana ni umukozi w'umuhanga ikabishyiramo imbaraga bizatuvure ndabikunda iyo ni kubitekereza iyo ni izo ni imbaraga z'Imana uko no gukomera kw'Imana ni ukuvuga ngo Imana ni nziza Imana iratangaje ibintu byose yaremesheje ibiganza byayo birimo ibitangaza birimo ibitangaza birashimishije imbaraga zayo ni igisagirane impuhwe z'Imana zihoraho ngiye nkunda Imana rero wowe nkurikirana ibintu byose ngiye kukubwira ujye ubikora uzi ko ari Imana igukijije ntabwo ari jyewe ugukijije ibyo biti si jye wabiremye nta n'umuntu n'umwe ku isi wabasha kurema igiti ibi biti byose ureba biri ku isi ni Imana yabashije kubirema ni ukuvuga ngo n'abashakashatsi iyo baje bagakora ibindi ariko bahera ku by'Imana yabahaye kubera iki Imana ibyo yaremye birahagije bifite imbaraga bifite uburyo butangaje biremetsemo niyo mpamvu rero wowe ibyo nguha byose n'ubikoresha benshi bamaze gukira nibyo nkunda niyo objectif yanjye nibyo nifuza sibyo baho ufite ugomba gufasha baho ufite abugomba gufasha nabo utazi c'est bien sibyo ibihembo biba bihari gukora ibyiza nta gihombo kiba kirimo ariko gukora ibibi ibihombo biba bihari oke ni ukuvuga ngo none ndashaka twiga isomo ryiza sibyo ndashaka twiga isomo ryiza abakunzi banjye bose ndabashimiye kuba munkurikirana muri abantu beza ndabakunda cyane gusa ikintu kijya kimbabazo nuko ntajya mbasha gusubiza ama message yanjye ni menshi cyane cyane agera kuri 500 ntago nayabasha hari igihe nyine ngerageza gusubiza nabona bindambiye nkabanza nkareka nkakora akazi sibyo mwese murabizi ngomba gukora muba mukeneye ko mbasubiza ariko nanjye mba nkeneye kubaho sibyo rero mujye munyihangarira mumbabariye siko bimeze noneho rero ndashaka none kubahereza umuti mwiza hari igiti cyiza gifite imbaraga ndashaka kubaha gifite umumaro narababwiye secret ntago nkunda abarozi uwo murozi undeba hinduka nta kindi mpfa nawe nuko wangiza abandi sinanakuze nshaka kukumenya ahubwo kubera iki wangiza ubuzima bw'aba ni wowe watanze ubuzima hari umuntu wigeze urema n'umwana wabyaye nta buzima wigeze umuha ni Imana yabumuhaye kuki se utakubaha iyo mana yahaye umwana wawe ubuzima nawe ikabuguha kuki ubo wica abandi kuki wangiza abandi okay ibintu ni bibiri n'udashaka kwihana umuntu uri bubasha kubona video yanjye arakumpanira niko bimeze none nabazaniye igiti cyiza cyane wowe uzengerejwe n'umurozi wowe umurozi aroga amanwa nijoro akagira ati ndashaka umumpere adabu umumpere iso mu buryo azahinduka agakizwa cyangwa mo kimwe agapfa ndashaka mwica abarozi mubamare mube nka ba Eliya mwica abarozi mubamare mbagabanuke kuko nutamwica azakwica yice n'umwana usize natakwica akwica uhagaze yica umwana wawe ahagaze rero ikiza nuko wamwica mbere na Eliya impamvu yabikoze ni ishyaka ry'umutima yuko akunda Imana akavuga ati ni ntica aba bagabo bazangiza isi reka mbagabanye nawe rero gabanya ubugizi bwa nabi bwo kwa Satani bice nge nta mbabazi ngira ku murozi sinzi ukuntu nteye yewe iyo ndi gusoma ibikorwa Eliya yakoze mita numva ahubwo wanzanira nk'abarozi nk'igihumbi akabazirika kuko sinabashobora kubaniga urumva akabazirikira akama inkota icyayi ifite ubugi bubiri bose nabica seriously akambwira ngo nawe umuntu uri bugufunge nta kibazo gihari ariko
ntibazana abatari abarozi, abarozi original, abarozi original, bakabazana bakabuzuza mu gisare, bakambwira uri tayari kubica. Njyewe ndo manitse ikiganza cyanjye nahera kubavenga bica nka mama, kubera iki? Nta cyaha kirimo. Eri Imana yamuhembye kumujyana mu ijuru adapfuye atanyuze mu bubabare bw'urupfu. Ubwo rero na Bibiliya irabivuga, ntugatume umurozi kazabaho. Niyo mpamvu mba ndi kubashakira utuntu bapunguze ucawi, bapunguze ucawi, bagabanye kuroga. Uroga kubera iki? Nta yindi mirimo ufite, nta yindi mirimo yo kugira neza wabona yo kugirira abantu neza. Kazi yenyu ko nani yakutambaza bulozi? Chunga nikuletea kitu, nagiye kure rero, sibyo? Hano nabazaniye uduti twiza, sibyo? Muturebe utu duti, mwese muratuzi utu duti ni tumwe ducana. Tuno duti twese turaducana, haruta tuzi utu duti. Turebe neza utu duti, utu duti twese turaducana. Abantu benshi cyane baratuzi tuno duti, sibyo? Ndumva watubona utu duti. Utu duti iyo dufashe tuba tumeze nka petrole. Iyo dufashe ukadutemagura gutya, ushira kumbabura, ushira kumbabura ugacana aho guki kibiriti gusa ukadomekaho, bita byaka, sibyo? Mwese muratuzi tuno duti. Nutatuza agenda abaze ati twa duti mbacanisha, tugura n'amafaranga make make. Muwe barozi wabapunguze ibintu. Ndi kubabwira utu duti dufite akamaro kenshi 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 kenshi. Uturebe neza, ndashaka ubanze utumenye ibyo ndi kuvuga, kuko mwese abankurikirana muri benshi presque ibihumbi 18 17 magana hafi 9 magana 8 na ubwo rero muri benshi. Ntabwo none habona abakoze kuri subscribe, abandi rero hari n'abankurikirana batakoze kuri subscribe, ariko nkeneye ngo umenye neza ibyo ndi kuvuga, kuko nutabimenya neza mwese ntabwo mwabasha kumpamagara ngo mbasobanure ibyo ndi kuvuga hano, sibyo? Kandi babano bamamagara bambaza ibyo navuze, mbabare mujye mureba video, ntabwo mwese nabasha kubasubiriramo, sibyo? Ubu nabaye concentre ni somo, ntabwo naba concentre ndi mu kazi kanjye ngo ngiye kuguhereza isomo wowe uri private ati reka muhamagara amereza isomo genyine ya live. Oya, ndaguhakane turakundana, ariko mumenye ko nanjye mba ndi mu kazi gakomeye cyane ko gutegura amasomo, ko kuba concentre kugira ntange isomo gutya wowe ukampamagara ngo mbikusubiriremo. Oya, tutapendana mu bingine, lakini bya kunikamatia ko pose hapana, si vile fita kazi kenshi, sibyo? Ntaga kazi ko kujya ku matelefone ngo ngusubiriramo nago nakabona, ndaguhakaniye. Oya, nsubiriramo ngo hariya ngo nabigenza gut, kandi ni kubivuga aha ntago nzagusubiriramo. None rero twagiye utu duti rero wabonye tuvura ibintu byinshi, twica umurozi. Uri kunyumva? Reka mbaze kwanza nkubwire, utu duti tuvura ibintu byinshi, dukora ibintu byinshi. Reka mbanze kwanza mpere ku bantu barwaye paralise, sibyo? Ufite umurwayi wawe arwaye paralise, sibyo? Arwaye paralise, ntega amatwi neza. Arwaye paralize iyo ariyo yose untega amatwi, sibyo? Genda ufate tuno duti, sibyo? Uko uri bubigenze ntago nkuzi my friend, ariko genda kukubwira uko umuti ukorwa. Uko uri bubigenze ukadusya tukavamo ifu ntabwo mbizi, ako gusa ntabwo dukomeye nk'ibiti turorohamo, sibyo? Mbo nimbo y'ubushira habayede bakatugusekurira, ntabwo mbizi, sibyo? Dufate wese adepa n'ububabare ufite, kuko nimba uri paralize se hari ubundi buzima uyifite? Ntabwo, ndi kuguha umuti, sibyo? Fata tuno duti udusye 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 ukuri bubigenze nakubwiye ntabwo mbizi. Nimba uri bushake abantu bashoboye kumena amabuye bagafata ikibuye kinini bakadushiraho bakadu, iyo watanze burya amafaranga nta kintu cyo kitakorwa, sibyo? Nimba unabishoboye ubikore, udusye tuve mifu, sibyo? Nurangiza genda ufata ubuki uvange
na kagafu k'utu duti utu duti uvanga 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 nurangiza kuvanga umukorere massage ukore umukorere uwo muntu massage wabaye paralize uruhande runaka ntazi uruhande rwose kore massage nimba ari uruhande runguru rw'urutirigongo faire attention kuko urutirigongo ntago barubuja sibyo ntago ukoramo hagati ukora ku ruhande mu nyama zo ku ruhande gutya hanyuma yenda hejuru gasigaho gutyo gasa nk'usiga ariko ntukozeho imbaraga zawe zose gasa nk'usiga gutya nk'amavuta ukomeza ugasiga uko ukomeza ugasiga nkuri kumasa wa mutukinjiramo musigireho umwanya kabisa umve ku mubiri wiwe watangiye gushyuha umusigireho sibyo ubimurekereho byume nk'iminota 30 warangije kumusigiraho ushobora kumasa gutya nk'iminota 10 ukiri kumasa ushyushya umubiri uwo muti winjiramo ni nurangiza kumumasa nk'iminota 10 tegereza indi minota 30 bimuriho bimwumireho nuko nyumva ni iminota 30 nirangira umuhagire biveho sibyo ujye ubimukorera kabiri kabiri ku munsi wowe nyine usaje ugende ubona impinduka ko umuntu wawe ingingo zitangiye gukora ututi n'udusuzugura ko kutugura ijana utugura ndesa agafungo ni ijana iyo mpuye n'abakore bari gutemeza gye iyo bari kugura numva bari kuvuga ngo ni ijana nange natuguze nimba ari desa twose ni twinshi naguze twinshi cyane urukumva gutya twose shiraho nibi 200 urumva rero ntago duhenda noneho rero oso umuti wa mbere umuti wa kabiri ngwaye wa mbere ufite paralise uwa kabiri babantu bacuruza okay abarozi bafite strategy bo bakareba sasa uriya muntu ari gutera imbere kandi simbishaka buriya ntago mbishaka kanterana imbere ari gucuruza afite abakiriya faranga bira bifaranga byose abahagaze gucyo ari kukureba uri gucuruza utabizi ko ari kukubara urangiranye sha aya mafaranga yose uyabikute urukumva kagira ngo harimo umutaye wa harimo shares akaza aje ngiyenda no kugura muri babaguzi hari ibintu ajugunya ahantu uri gucururiza gutya ukagicuruza amafaranga ukabona uri kwakira amafaranga amafaranga akagenda akagenda ndi kukubwira urukunyumva akagujugunya hinyatsi zikagutwara amafaranga hari uburyo umuntu bamutaho ikintu amafaranga yacuruza amafaranga akabona ari kwinjira yajya kubara akayabura njogi si bitubiko abarozi nuko nko bateye ukabona warakoze agatuza karamenetse wiri gukora kandi muri karitsiye gutya mu bantu gutya mu bucuruzanya nta muntu ukurusha abakiriya cyangwa nubwo yaba hari abakurusha ariko ukabona urakora kameme ariko amafaranga hagaragare ntuyabone aho ukabona uri gukorera mu bihombo kandi ntiwatanze ikintu cyawe munsi yuko yari waranguye uhombye uti stadia hari umuntu waje ajugunya ibintu aho ukorera amafaranga akagenda cyangwa umuntu akaza ati mvunjira kivuwa mvunjira kuko ari kubona ahantu hari ahantu uvana amafaranga mvunjira weho ufashe amafaranga ukoze kuri amafaranga menshi uramuvunjiye uramuhaye agushubije amafaranga yiwe yasizemo ibyo asigamo uyasubije muri amafaranga menshi yose hanigi ujya no kureba ugasanga wa aho natasafra cyangwa kugira ngo aguteshe umutwe atwara make make wajya kubara vuxi kuna nifite amafaranga ya naya amafaranga agiye he cyangwa ukanayakoresha ibintu utazi ibintu gusa bikakuzamo ukajya utangatanga amafaranga wahura n'umuntu akakubwira ati sha yo afite ikibazo gutya na gutya umutima mwiza ukagufata fata ibi bwenge bwo kujera ibyo utunze bikaguruka ukajya wihera abahisi n'abangiza amafaranga bikarazarangira amafaranga utunze yose agushizeho niki wakora rero fata kino giti kino uri gukireba wowe ucuruza fata kino giti ukirambike ahantu ukorera uri kureba ahantu ukorera
ikindi ugifate ukirambike nda muri sakame aho ubika amafaranga. Eh, ndi kuguhereza umuti nta mafaranga uri kuma, ubifata nka blague. Uyu mutu ukora ibintu wowe utabasha kubwira mugenzi wawe ngo ibi bintu birashoboka cyangwa ntibishoboka. Njye ndi kwanza kuguhereza tuni tunu twagufasha. Turaza kugera no kwisoma ngo ubwire uburyo uri bukore eh umpere ya dabu umurozi. Eh, nabarozi nabo barajoini moto kiboko. Sasa. Kamata kakamoye. Ugashire ahantu ucururiza. Sibyo? Akandi ugashire muri sakame y'amafaranga. Eh. Anakuya anaza gisemesha muzune. Nanga heya makuru kumbi ari kukubara ashaka kugusukaho ibintu. Iya bisutseho. Amafaranga ntagagenda. Nakagenda. Amafaranga urayagumana. Ari umva nabo batubuzi bagenda nuduti kwako ni ngo bagenda ngo bagenda nuduti ngo baguhereza ibintu ngo ah ndi kukubwira ngo amafaranga yawe hahajya ntibikorana uyu uyu ni umuriro biriya byabo bazana itibi neutralize zero akategereza ngo zahomba ngo zangara anakosa tu ntitukaje tugora imana imana yaduhaye ubwenge irakubwira ati nuburu ubwenge nzaguta tuombe twese turasenga nanye ndasenga cyane urukumva ntago ndi kwigisha ubupfumu kuko umupfumu aragenda agashinga iseta none akajya babwira agenda bavura mukaza kandi ntago ajya ku mupfumu nta mafaranga eh wamubwira indwara yakumva atanayizi arakwambia kuya ndakutunza eh mbwira ibyo ufite ikibazo iko nakusabia nasema huyu acha nimupatie hata sigareti nikamuhereze ni nakagatabi nasikeye kubera kwizera arabigenda yumve ko namuvuye ngo ntegereza gato nkuzana ino muti anaenda kule nyuma agasike nimba ari agatabi yana kaguze kafanga magataka cyangwa ivu genda bino bintu bikoreshwe gutya na gutya si wizanye alikuita wizanye ariko rero ntago wavanga udasize amafaranga umuti buryo ukora hasizwa amafaranga sana kutaba ko zaburi kandi akagutama ibindi kugira ngo ugaruke tivo ye rero ntago ndi umupfumu si ndi umurozi nanka barozi nanka bapfumu unyumve neza imana niyo nizera yonyine kandi impamvu mbigisha ibintu uko byaremeshejwe n'ibiganza by'Uwiteka n'imbaraga zirimo ni imana yabishizemo rero abo ngabo baza bakagutaho ibintu ovyo hago Mungu iko na gahunda mingi sana yo kurinda abantu benshi harabari muri bomboni harabari hehe yego Imana iraturinda ariko ntago yakubusa wa undi kuza kukwangiza araza kabikora ikasaza kugutabara nyuma wararindagiye waragiye mu byumba hehe eh wararindagiye ikabigukiza cyangwa ikaba busy ntago wayirenganya kuko bifite akazi kenshi reba nawe kuguhereza za miliyari z'abantu muziteho koresha ibyo ndi kukubwira ntago ndi kugutuma ngo uroge sindi kugutuma ngo upfumure ibi ni ibintu simple unyurahura nabikoresha mu nzu yawe nkubwiye uburyo amafaranga yawe atashobora kunyeganyika sibyo cyo ni cya kabiri ikindi cya gatatu icya gatatu sibyo hari abantu bafite ibibazo by'amazu yarozwe my friend ukaburi mu nzu gutya ukumva nimba umaze kugera mu buriri ukumva imirindi y'abantu muri sana inzu mukayiryama mu nta mahoro mufite unizwe bikamuniga ugasimbukira hejuru ryo gufata umwana hari n'igihe utanishoboreye gusenga hari n'igihe usenga rupigapiga abashoboye gusenga aho bibara mu ubwo buzima sibyo ariko ntibivuze ngo ntibabyohereze ntibivuze ngo umurozi ntagomba kubyohereza ugomba kuba mu rugamba nk'urwo ariko jyewe ngiye kukubwira ibintu bare barozi babakome bakagiye bamenyera mana be baburozi yabo yuko nenda banayifanya sana ni bayicuruza bagenda babutamika abantu bose bagenda bagira oya ngo bugizi bwa nabi nubwo ntashaka ndashaka mu burangize mwirinda n'Imana nayo nibona utagambira ikibi utari kujya kuroga umuntu kavuga uti rero ngenda banasumbirijwe n'ababarozi reka nanjye nkoresha ibintu Imana yaremesheje ibiganza byayo ukoresha ibyo ndi kukubwira urukumva genda inzu yawe yararozwe
inzu yawe urayinjiramo ukumva amahoro ntayo, hari abantu benshi cyane wowe uri kundeba, hari igihe wirirwa ahandi mu kazi, ukirirwa mu kazi yewe ukumva ufite amahoro kuko uri w'abandi, wataha gusa empa mu rugo gutya ukahita wumva sizi ukuntu ubaye, ukumva ubuzima burahagaze, ukumva utangira kumva urana maganya uburibwe mu mubiri, utangira injira sasa mu nzu wagira ni irimbi ukumva ntumeze neza, umwuka mubi, ukumva utangiye gushwana n'umugore, ukumva ijwi bitangiye kubwira ko uyu mugore ko agusuzugura wamukubise, umugore nawe yakwinjira atari ku uyu mugabo bitebye, buriya ntavuye mu ndaya ha, utangira kukubarira abagore nta nabo wahuye nabo wowe ukabyara, yanciye inyuma ibintu bikamwongorera, mukaba mu ntambara uyu e undi a undi, mugafatana mukarwana abana, nuko muhora kwa muganga inzira roze, shuti yanjye inzira roze, kora ibi rero ngiye kukubwira, cana imbabura sibyo, cana imbabura nurangiza fata bino biti ndikuguha umuti muvande, wijya kubapfumu baragusukaho ibindi bata kutupamo bingine, noneho uragenda uri kuvuga ati ariko rero mu nzu yanjye harimo ikibazo, bahita baguteza umutwe ujye wumva umuriro wende gusa, fata bino biti sibyo, ubifate ucane umuriro uwinjize mu nzu, ujye ushiraho kamwe kamwe, kumwe katse wa mwotsi ukingure ibyumba byose, wa mwotsi wuzure inzu, umva shuti yanjye na bya bindi bahambye munsi bivayo, binarudia kwa bashebuje bimwe bataye mu nzu mutapumua museme oh Mungu we, ndi kubabwira wowe utaragira ibyo ukora ku byo navuze, abantu benshi bafite amahoro barashimira ati Imana iguha umugisha, Imana yatumye uvuka wowe, twari dupfuye n'imiryango yacu, mushuti yanjye aka kantu nakabanga mwaba desa zako unapumua mu nyumba, izi ni desa mfate mfashe gutya n'ibindi byaguye, izi ni desa zawe, kuri desa zawe kandi ari kujya kuwapfuma ugatanga magana kugira ubona amahoro, desa zako inzu yawe ukayitunganya, abadayimoni basutse mu nzu yawe kwa heri na muziki bagasubira kwa bashebuje sibyo, ibi bikavaho wose undi muti nguhaye uwo umuntu nawe ufite ikibazo sibyo, ufite ikibazo cyo kwaka umuriro mu mubiri, bakoroze kwaka umuriro, bagutebeje umudayimoni ugucanaho umuriro, ubu uri kugenda ukumva waka umuriro wakwikora ariko se kunumva mpfuye n'umuriro wajya kwa muganga bagushiraho ikinani ko twumva uri normale wenda gupfa, nta kintu ikintu cyitwa amarozi ntikigaragara kwa muganga ubyumve nk'ukuri, wowe utararo gushima Imana, abarozwe bari kunyumva neza bahangayitse barakutiyamo kipimo aseme traset trasis uko normal kisha aho yapigwa na radi no gutangira kureba hakurya hakuno, ariko mwapimye neza reka dusubiremo, traset uri normal na kandaho wowe urikoraho gukumva wenda guturika, bagutereje umudayimoni ajya kwatsa umuriro, mbese agenda gucomekaho umuriro unyura ahangaho ukagenda n'ibibatsi by'umuriro, ugenda n'ibibatsi by'umuriro bagutwika dawa yako kubera yuko yenda kubisya bigoye, fata bino biti byawe ubiteke shirisafuriya y'amazi menshi ubiterekemo, ubireke bibire kabisa bishye, nurangiza ujye woga mu gitondo ni mugoroba mu gihe cy'icyumweru kimwe, nubwo wabyoga kabiri uhita wumva na rimwe rirahagije, uhita wumva wa muriro kinyi balozi munahomba kariyere nayizimisha uri kumva wowe ufite ibintu by'umuriro, ibintu bikujombagura fata umubiri wawe mbese uritanura
umubiri wawe urimo ibintu bikujombagura ngende ufate bino biti shire hehe mu mazi woge ngo haye umuti noneho sas balozi abarozi murabakorera iki wowe uzengerejwe n'umurozi sibyo wowe uzengerejwe n'umurozi ngaharaje aracuraguye ngaharaje akohereje ibintu uzi ikintu ugiye kumukorera kugira umfashe genda fata kino giti ukureba kino giti nuri kukireba gicemo kabiri nugicamo kabiri fata kino gice kimwe naha ikindi gice uzana kandi gace nako ugacemo kabiri ni ibice bine ngusabye nugira ibice bine ibi bibiri ubicemo kabiri kabiri ibice bine nubirangiza buri nshinge nye uzizane ucomeke mo hano ucomeke mu gice kimwe ikindi gice nacyo ucomeke mu nyumve neza wimpamagara umbaza ibindi kuvuga mbabarira nago nabona ubutwari bwo kubaha aya masomo ku buntu mbone n'umwanya wo kujya ku matelefone amatwi ubu yarapfuye amatwi yange yarapfuye mumbabarire basura kampamagara ari ibindi ariko wimpamagara umbaza ibyo ndi kukubwira nta mwanya mfite mumbaba turakundana ariko nta mwanya mfite ndi kukubwirira hano narwaye amatwi kandi nkeneye gukora byinshi weho kumfasha kunsubiza hasi ahubwo mfasha mbaha ibindi utaramenye sibyo kurikirana video weho kumpamagara kubyo navuze ntago mbishaka uzajya umpamagara ngo ukupe fata igiti cya mbere ugicemo shiri hari ibice bibiri ikindi giti gicemo ibice bibiri fata kino gice kimwe ufata urushinge usesekemo fata ikindi gice hano fata urushinge rundi usesekemo ibice bine nibyo ngusabye waciyemo bino kabiri n'inshinge enye useseka harumwe useseka hurundi useseka hurundi useseka hurundi nurangiza fata bino bice byawe bine inzu yawe igira inane enye inkingi enye fata aka gati kamwe ugaseseke ku nkingi ya mbere inguni ya mbere ugende ku yindi nkuni y'inzu usesekemo ugende ku yindi nkuni y'inzu usesekemo kandi gace ugende ku yindi nkuni usesekemo tune uduseseke impande enye z'inzu yawe mbo uruzungu rwarateye abantu inzu zose ingo barazipavomye na makaroni iki umva ikindi wowe uri bukore fata utu duce twawe tune turimo zino nshinge nako wakoze genda kuri krotire yawe aho wakrotiye hera ku rubibi rw'igipangu sibyo genda ku rubibi rw'igipangu igipangu cya sese ni rectangle yenda mfite inkingi enye sibyo mbo genda ku ruhande rwa mbere inkingi ya mbere ushingemo akambere ushingemo akambere kumwe urushinge warucometse gutya narwo urushingemo gutya ushingemo agati werekeza aho urushinge aho rwerekera hasi aho gasongoye ushingemo gutya ugende ku yindi nkingi ushingemo gutya ushinga hasi mu butaka ugahamba usa nk'ugahamba ushiraho agataka ugahamba ushiraho agataka ugende ku rundi ruhande nawe uhambe urundi ruhande igipango cyawe ukizengurutse impande enye tuno duti kende witurize omba mungu wako muzuri shetani ule nyamugunga murozi uriya murozi wabuza akazi ufite akazi ko gukorera shetani ataramuhaye akazi ataramuhaye angajuma akikuya akituma ni bwari bumenye ngo yibeshye arabyohereza bihite nimba ari byo yohereje biraza bigere gucya ku gipango pa bihite bishya bisubire kuko nibihiye kuko ari byohereje bihita bimugarukana biramutwika bimushanyaguse uri kunyumva neza ibyo ndi kuvuga ushobora kuba utari kunyumva neza ntabwo uri kunyumva neza umurozi arashya noneho nimba yihaye ngo kuza ngo gucuragura arashya na ingine siku hata kuzoweya hagazongera ko nabona rokotse adapfuye hazakumenyera nakomeza imana nitamurengera kuko imana irengera n'abarozi atakufa arashyapfe cyangwa aza gusaba imbabazi ati rero umbabarire rwose umbabarire
Sinzi ibintu nabaye wabaye iki nyine naje waje gukora iki nagira amahirwe akivuga ariko biragoye weho kora ibyo nta mbabazi mfitiye abarozi mubawuwe mubawuwe mubatwike ni ukuvuga ngo nta na rimwe umurozi azongera kandi kuza utinyuka urugo rwawe azarukiniraho uko yiboneye neza ntabwo mbishaka mubalunguze mubalunguze barozi nta kizabagira usibye kwangiza amafamilia kwangiza abantu sibyo mumfashe mu bantu ikira niyo message mbahaye mubalunguze akana gati imana yaremye ariko gafite ibintu byinshi cyane gakora nzababwira n'ibindi n'ibindi kuko ndi kubona video yabaye ndende siko bimeze reka turekere aho ngaho mulunguze balozi mubatwiki kuko namwe namba bazi babafitiye utamurumia atakuwa utamurumia atakutiwe ana huruma nawe urakoze rero murakoze cyane ndabakunda cyane imana ibaho umugisha kandi imana ibane namwe ibintu byose mujye mubikora mufite kwizera imana ni nziza ibihe byose imana igira impuhwe imana iradukunda wowe uri kureba iyi video imana hari igishaka kugutabara kandi imana ibagirire impuhwe mwese ibakize murakoze cyane kumva video zanjye ciao